gitondo cyiza cyane kuri mwese. Nizere yuko mumeze neza cyane kandi murimo muragira ibihe byiza aho muherereye hose. Natwe ino turamahoro, turashima Imana. Uyu munsi ndashaka kugira ngo twongere tuganire. Hari ibaruwa nakiriye mwana wanyandikiye. Byukuri icyo yanyandikiye cyankoze ku mutima cyane. Numva nshaka kugira ngo tubiganireho kugira ngo turebe niba nawe ushobora kuba warahuye n'ikibazo nk'icy'uyu mwana yahuye nacyo, cyangwa se ushobora kuba unazi n'umuntu ahari bishobora kuba bigirirwaho. Mu byukuri turebe ko hari ingamba twafata nk'abantu. Umwana w'umukobwa rero kuri ubu ngubu afite imyaka 20, yanyandikiye ambwira yuko afite ikibazo cyo kuba kurambana n'abasore bimugora cyane, ku buryo ntacyo adakora kugira ngo mu by'ukuri agumane nabo. Aza gukomeza ambwira ati hari ubuzima yaciyemo kera akiri umwana muri makeya, atekereza yuko ari iyo mpamvu ahari ishobora gutuma yumva yuko nta muntu n'umwe afitiye urukundo, cyangwa se ko hari umuntu ushobora kuba yamukunda. Ibi rero bikatuma agira urujijo cyane, akaba ariyo mpamvu yananyandikiye ambwira ati ni iyihe nama namugira kubera yuko arananiwe cyane guhora yumva yuko ari we munyamakosa iyo ari mu rukundo, kuko niwe usaba akenshi yuko ava mu rukundo. So byamugendekeye gute rero? Ushobora kuba wakwibaza icyo kibazo ngo ni umwana warerewe mu mafamiye atandukanye, kuko ababyeyi be bapfuye akiri umwana mutoya cyane. So kuba rero yararerewe mu mafamiye atandukanye ngo yahuye n'ihohoterwa yuko abasore babanaga nawe akenshi bamufatiranye ku myaka akiri mutoya cyane, batangira kumuhohotera bamukorera ubugizi bwa nabi, you know, bamukorera ibyamfura mbi, aho bamufashe ku ngufu ari umwana yari afite hafi imyaka 6. So guhera kuri iyo myaka, so ageze mu myaka 10 aho atangiye kumenya ubwenge, niho yatangiye nibura kwivumbura no kwanga yuko hagira uwongera kumukoraho. Ariko muri iyo minsi yose igihe yabanaga nabo muri makeya, baramuhohoteye bakamufata ku ngufu, bakamukorera ibyo yumvaga adashaka kugira ngo akorerweho. So ibi rero nk'uko yabimbyiye ngo byatumye muri makeya ahurwa ikitwa umusore uwo ari we wese, kubera yuko yumva yuko ntacyo ari cyo cyangwa se nta rukundo muri we agira, bitewe n'uko ahari bamuhohoteye akiri mutoya. Ibi byambabaje cyane, numva yuko hari abantu muri make batagira ubumuntu cyangwa se batagira niba ari ubwenge simbizi, kuba wahohotera umwana mutoya ungana kuriya, kubera yuko hari inyungu hari kuri wowe. Ariko ntutekereze ubuzima bw'umuntu ushobora kuzavamo uwo muntu urimo urahohotera. Murabyumva yuko kuri ubu ngubu kugira ngo nawe abeho muri aje yo kumva yuko yisanzuye nawe afite umuntu umukunda cyangwa se umuntu, you know, yumva ko afitiye trust, ibyo byose byaragiye bitewe n'uko hari ikintu cyamukoreweho akiri mutoya. Hari amafamiye menshi ubona yuko batita kuri iki kibazo, ugasanga barera abana b'abantu abana b'abandi bahuye n'icyo kibazo nk'icy'uwo mukobwa,
ugasanga utaye umwanya mwinshi cyane wita ku bintu ahari byabatunga ariko ntumenye umwanya wo kuba waganiriza nk'uwo mwana umubaza uti Yesu umeze gute ese ibintu byose biragenda neza ugasanga bisa nk'aho ari kirazira nta muntu n'umwe ushaka kubiganiraho ni ikintu giteye ubwoba cyane muri sosiyete navuga yuko dukuriramo ababyeyi nicyo kintu ngiye numva naganiraho kano kanya niba mwajya mwiha umwanya uhagije nibura kugira ngo muganirize abo bana bashaka kuba n'abana banyu ariko paying attention cyane ku bintu ibyo ari byo byose bishobora kuba biri gukorerwa mu rugo rwanyu ugasanga umwana muri makeya akuze yigunga umwana akuze afite imico mibi wowe ugatangira ahubwo kumwita ikirumbo cyangwa se kumwita umwana wananiranye ariko muri behavior ze kubera yuko utapaying attention cyane winjire mu buzima bwe umenye uburyo abayeho ntusobanukirwe impamvu cyashobora kuba yitwararika muri ubwo buryo ashobora kuba yigaragazamo kano kanya abana bafite uburyo bashobora kukwereka yuko hari ibintu bitagenda iyo upenze attention cyane ukareba imyifatire yabo akenshi kugira ibintu byinshi cyane so ku bantu rero barera abana please mugire umwanya uhagije wo kuba mwashyira imbaraga nyinshi cyane mu kuba muganira n'abana abana batoya you know akenshi usanga yuko kuba mwaganira ku bintu by'imyororokere cyangwa se kuba mwaganiriza abana ibigerekeranye no kuba nta muntu ukwiye kubegera cyangwa se kubakoraho you know usanga kenshi muri societe dusa nkaho tubisunika iruhande ukabona yuko ntago tubiha valere yo kubiganiraho ugasanga rero nibyo bicreatinga ibi bintu byose abana b'abakobwa ndetse n'abana batoya b'abasore batoya bahura n'iki kibazo hari n'umusore uherutse kunyandikira nawe wahuye n'ikibazo cyo guhoterwa n'umuntu wabyaye so kuri ubu ngubu afite confusion yuko yumva nta muntu ashobora kuba yakunda utari kuba yarabaye umudamu so ni ukuvuga yuko kuba yarahohotewe n'uwo mudamu you know ibintu byinshi ashobora kuba yaramukoresheje yumva yuko nta mukobwa hari ushobora kuba wamunyura cyangwa se wamushimisha bitewe n'icyo kibazo ashobora kuba yarahuye nacyo exactly like n'uyu mwana w'umukobwa so ni ikintu muri makeya tugomba kuba twaganiraho cyangwa se tukitaho cyane kubikangurira umuryango umunsi ku wundi bikaba nk'aho ari ikiganiro mushobora kuzana like every single day muganira n'abana b'abakobwa abangavu sirtu uhera ku myaka ine cyangwa se itatu utangira ushishikarize umwana umubwira yuko nta muntu ukwiye kumukora ku bice by'umubiri we haba you know kumabere ye cyangwa se kugapipike cyangwa se you know ku kibunoke ahariho hose you know ntutinye kubiganiraho kubera yuko biri ngombwa cyane kuko mu gihe umutoje akiri muto cyane cyangwa se akiri arimo arakura ni ibintu akuriramo ni ibintu amenye yuko ni kirazira nta muntu n'umwe ukwiye kwegera umwana cyangwa se ngo amukoreho cyangwa se amwicaze ku bibero ibi byose ni ibintu mukwiye kuganiraho wowe mubyeyi cyangwa se wowe muntu ufite inshingano zo kuba warera abana yes ni ikintu kibabaje cyane muri makeya sinzi niba hari uwo bishobora kuba byafasha kano kanya kuba tuganiriye kuri iki kintu ndabizi ko ushobora kuba waraciye mu bikomere byinshi byarakumunze umutima ariko it's okay
kuba wabiganiriza umuntu kano kanya kugira ngo bigufashe kuba wabohoka, kuko mu gihe utabivuze, mu gihe bikurimo akenshi nibyo bigenda bikakwica umutima, ukumva yuko ugize depression, ukumva wanza abantu kubera yuko utagize amahirwe yo kuba wakwifungura ngo bivugeho muri make kugira ngo bigufashe. Yes, so niba hariwe niba iki kintu cyarakubayeho, please gira uwo ubiganirizaho, njye wanyandikira anytime, ndahari kuri email yanjye. Muri makeya, niba hari icyo nagufashaho cyangwa se twaganiraho mu byerekeranye n'urukundo, uburyo wakwifata, muri makeya ndahari. Ndetse hari n'abandi benshi mu mafamiye ushobora kubiganirizaho, niba hari umuntu wisanzuyeho cyangwa se wumva yuko atagutaranga cyangwa se ngo abifate ubundi abifatemo mu bundi buryo, wamuganiriza muri make kugira ngo ugire icyo ubohokaho mu mutima wawe, kuko ntago byoroshye cyane, kuko nkuko uyu mwana w'umukobwa yabivuze, muri make biramubangamiye cyane guhora yiyitaho yuko ari we mubi. Kandi muri makeya ikibazo si we wakiteye, ahubwo ni hahandi twarerewe, ni hahandi babantu batigeze bapenga attention kugira ngo bamenye uburyo ukura cyangwa se umerewe. Ibyo byose bigatuma muri makeya bikumunga umutima. So iyi ni isaha rero yo kugira ngo iki kibazo gikemuke, ababyeyi muri makeya bahaguruke batekereze kuri iki kintu, kubera yuko ni ikintu kitameze neza cyane muri sosiyete, mu mikurire y'abana.